mo ukurikije ibyo bagusobanuriye. Ese ko hari umuntu wakoresheje agakingirizo ariko akaza gutwara indugo byari byagenze gute? Yego bibaho, ntabwo bikunda kuba ariko bishobora kubaho kuko nta buryo na bumwe bwizewe ijana ku ijana. Baza kugira bati agakingirizo karizewe wenda ku gishyigero cya 99 n'ibice ku ijana. Ntabwo bazigira bakugira ngo agakingirizo kizewe ijana ku ijana. Bivuga rero ngo niba agakingirizo kizewe ku kigero cya 99 n'ibindi ku ijana, biba bivuga ngo iyo percentage cyangwa se abo bantu basigaye biba bivuga ngo mu bantu ijana bazakoresha agakingirizo, abagera kuri 99 n'ibice icyo gihe ntabwo bazasama. Cyangwa se ni nko kuvuga ngo nk'umuntu umwe mu bantu igihe bazakoresha agakingirizo, umwe muri bashobora gusama inda kandi yakoresheje agakingirizo kandi wenda neza kubera ko katizewe ijana ku ijana. Ariko rimwe na rimwe hakaziramo n'uburyo mwagakoresheje. Ese bagakoresheje neza cyangwa bagakoresheje nabi? Aho ntibakoze imibonano mpuzabitsina bamara kuvuga ngo umuhungu ararangije bakagakuramo bangiza noneho bagakomeza bagakorera aho ngaho, cyangwa se mo kimwe aho agakingirizo kakoreshejwe ntikari gashaje, aho barebye itariki kagombaga kuzarangiriza igihe ko katarangije igihe, cyangwa bapfuye gukoresha agakingirizo kari kararengeje igihe. Ibyo ngibyo byose niyo ushobora kuzamo ugasanga nubwo umuntu yakoresha agakingirizo ariko yakoresha agakingirizo katameze neza. Ese agakingirizo wakoresheje ntago gapfumutse, kare kazi murabyizeye neza? Cyangwa n'ibyo bindi umuhungu agatwara ku ikofi yanyamara kugatwara ku ikofi akakicarira ahantu hose akagira gute, yarangiza ajya gukora imibonano mpuzabitsina agakakura mu ikofi agakoresha agakingirizo kandi wenda karamaze kwangirika? Ibyo byose rero ntibishoboka wowe ukagenda uvuga ngo nakoresheje agakingirizo ndatwita kandi ariko wagakoresheje nabi. Ariko ukibuka ko nta buryo na bumwe bwizewe ijana ku ijana bubaho, ni ukuvuga ngo biba ari nka 99 n'ibindi bice byinshi ku ijana, ariko ntabwo biba ari ijana ku ijana. Bivuga ngo hari umuntu ushobora kuboneka muri iyo exception wihariye ushobora kubonekamo aho ngaho bikaba byamubaho. Shangazi wanshire.